山湖北线路，龙山湖北线江城石博园，这五个工程就石博线，江石博园那就扩了。ntabwo kubeshya abaturage kurindaho bagira ibi bibazo bigomba kwihanganirwa na busa. Ikindi nabona kibaho cyane maze iminsi cyumva narakihoreye ariko none ndagira ngo nyiganire nawe amaze iminsi mbona ku mbuga zikoranya amakuru ibintu bijyanye na churches ibiriziya cyangwa n'amakanisa ibiki iminsi mbibona kandi si bwo bwa mbere hari ubundi icyo kibazo cyavutse sinzi niba bamwe mubyibuka zari abantu basa n'abijijisha ntibagire memore ikintu cy'amakanisa ni iki murabanza mugahera ku induru ikavuga bafunze amakanisa babanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiyeho amakanisa cyangwa niki niki ukabona amakanisa mu Rwanda ngo amakanisa bafunze ibihumbi amakanisa ibihumbi niki mwarwaye iki koko abanyarwanda ariko ni ngira ngo ni ibibazo byo kuba abanyafurika abanyafurika dufite ikibazo rwose imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba bitu biduha umutekano biduha bituzamurira ubukungu bituma umunyarwanda atagira inzara atagira biriya bibazo navugaga zose mugiye kuzimarira mu bintu ko twagize iki kiganiro tukakiganira bihagije ndetse bigasa nk'aho hafashe umwanzuro habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahantu ubu koko mwebwe nk'abanyarwanda naba bice mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu ubu hejuru yo kuba umudepite mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye ukaba umudepite ukaba umupasitori ukagira ikanisa warangiza erega abantu bakishyura bakabishyura n'udafite na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga agomba kwishakamo amafaranga akuzanira akaguha ni ukuvuga rero abantu bavugishije ukuri ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonere umutungo wabo ni iki ni indwara ki ugahura abo rero bameze batyo hari n'ubwo ugira uti wenda bifite ishingiro ariko wenda niko mubyumva sinzi usibye ko bamwe tutabyemera uhuye n'umuntu aravuga ngo urareba nijoro nari ku musozi kanaka nabonekewe nahuye n'imana navuganye nayo
wahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye, wahura n'undi ni umuhanuzi arahanura ibizaba ejo kuri kanaka no kuri kanaka. Mbere na mbere jyewe mpuye nawe ukambwira ibyo, nabanza kukubaza niba utari umusazi. Ugomba kuba uri umusazi niho nahera. Icya kabiri nagusaba ubuhamya, evidence. Ibi ngibi uvuga yuko warayihuye n'Imana, ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho, nyereka gihamya. Ariko Abanyarwanda mwarapfuye mugera ahangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza, ariwo umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira, ntibibe hamwe ntihabe handi, bikaba ahantu amagana y'ibihumbi. Igihugu se ubu kiba kikiriho ko mwashize bitabaho? Ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye, hari bitwavutse bamwe muri twe tunashaje turabisanga byamenyerewe abantu. Ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza, nubwo niyo naba hari hatari ibyo nemera, nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo, ndabyihorera bikamera gutyo. Ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano, mwebwe abantu bakuze, abantu bazima, abantu mufite ibyo munyuzemo, umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose, agafata igihugu akakigira ingwate, namwe mukarindagira mugakurikira. Waturuze se ubwo yarakarabye wa mugani w'Ikinyarwanda? Aha ni ngo muraho mwagiye mu mashuri, mwarize, mwaraminuje, muraho muri abantu birasi babandi barangiza ugashukwa n'umusazi ukamukurikira, ntunamubaze utari kurantwara he? Ariko handi muranabizi, hari n'abo bicaga, hari n'ubwo abantu bica, rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi. Nko mu bindi bihugu umuntu umera atyo w'umusazi agatwara abantu akabatwara ahantu abantu benshi magana ngahe, akababwira ibyo bakora, akababuza kurya, akababuza gufata iki, akababuza kugera gute, abantu bagapfa. Murabizi, murabumva, murabikurikira cyangwa n'ibyo mpimba? Cyose nibyo mushaka mwebwe, nibyo mushaka kubamo, icyo mushaka? Uwo muraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda, barabatoye ngo mwarangiza, nibyo murimo? Niba mushaka kuba abapasiteri muve mu budepite mugende mu abapasiteri. Ariko nabwo mbere yuko muba abo bapasiteri cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza, ibyo bintu mujyamo mujya gushuka abantu mukabahanurira, wabanje ukihanurira se wowe, urajya guhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya, wowe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe urahu uri icyo ari cyo ntazi, urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politiki. Ni nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza, uko ugomba gukora buri kintu. Ibyinshi ga bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga bahe Abanyarwanda, Abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora, mureke tubajanemo urujijo, tuba bakaza bigize ibitangaza, namwe mugakurikira.
nta utekereza nta ubaza nta ugira ati muje hari kese hari izindi maze nyinshi ngo bashinzwe ubutabera bamwe barabizi erega hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa bakaremba cyangwa ukabambura ibyabo nabike bari bafite bakayobora hari abandi baza bakubwira ko bagiye kukugira umukire ukabanza kakaduke wari ufite ateza n'igihumba aho ukakizana bakaguha bitatu ukagenda ukavuga uriya muntu ukongera ukagaruka watanze igihumbi wavanyemo bitatu bikajya kurangira bakuvanyemo 20 ibyo nabyo ntimubizi ntibibabamo hano hari utabizi ibyo rero byavuye naho bijya no mu madini bijya no mu nsengero bijya mu nabyo biba bityo ubu abanyarwanda mwararindagiye mufite icyo kibazo ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora ni ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho niba ari ibintu amategeko abigenga niba byujuje ibyangombwa ibyo birumvikana mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki maze rero baragiye ukuntu babarindagiza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye imana bari kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'imana ndamuvugaho imana ntinyumva nabi ariko uyu muntu uko ari nkawe nawe uko ari umuntu nkawe wagiyeho ubwo we wagiye kumwemerera guhinduka imana gute ni umuntu nkawe ntabwo ari imana ibyo avuga n'ibyo akora uba ukwiriye kugira icyo bibazaho ntabwo muri mwese mwabindindagizi mukaba u Rwanda bakarusenya ejo mugasangaga n'ibi byose tuvuga dushaka gukora biteza igihugu imbere hari umuntu waje abicamutwe ku buryo n'inshingano mufite cyangwa ari ibyo mwagombaga kwikorera mwebwe ubwanyu ari n'ibyo mukorera igihugu mukabivaho mukajya ku bindi icya mbere ibyo byose mvuga hari amategeko ariho cyangwa se niba ashaka hari biri na ngombwa kuyanoza hari ibitari biriho muri aya mategeko muri hano n'abandi banyarwanda mushyiraho ayo mategeko atugenga tugomba kubahiriza kugira ngo tutaza kuba abantu bari aho bintuza gusa se bigomba kubahirizwa rero ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho ubwo nabwo nabonye ku miniya bavuga ngo ibintu ariko banza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero ni icyaha ndabizi ntabwo nshaka umpa ruswa ngo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka na busa ibintu by'akajagari aho ariho hose noneho niyo byaba biri mu madini ntabyo nshaka nzabirwanya rwose niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira
yumvikana utafite uwo buhutaza iyo mvuga budafite uwo buhutaza ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo aho bakwiye guhutara abo mvuga bakwiye kugira icyo bahutaraho n'aba baturage mukwiye kuba muyobora abanyarwanda nibo mvuga Abanyarwanda mubeshya mubeshya mukabajijisha mukabatwara aho badakwiye kuba bajya mukabambura n'abike batunze mwebwe mukabigira ibyanyu bigomba guhagarara byanze bikunze cya gatatu rero no nge nzabagiraho inama nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini bakanisa mu biki bakambura abantu ibyabo bagatwara amafaranga umutungo wabo biraza gutuma dushyiraho umusoro araza gutunga umuntu ajye asorera icyo yinjije waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba utaraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro naho gukora business uyinyujije mu nsengero ngo ntawuza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana ajye muri leta ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi ako kajagari gacike kandi ntaho bihuriye iyo babivuga barabidramatizing barabikabya bigasa nk'aho leta yafunze insengero yafunze ibintu byacitse bikavuga ngo isi yose bigasa nk'aho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga imana cyangwa cyo kugira ngo mureke kubeshya abantu bareke kubeshya ntaho bihuriye ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'imana ngo wice abantu abo bantu wica n'ab'imana uburenganzira si urabuvana he nanjye mfite uburenganzira ubwo wenda nanjye nabuhawe n'imana bwo kurengera abayo so ntabwo waza ngo untere ubwoba ngo ntambara rwose bigomba guhagarara ndabibabwira kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa ngo bitere n'ibindi bibazo bitoroshye bihagarare so abari bazi ko ntabizi ndabibwira ngo ndabizi cyane rwose kandi nsubiremo bikwiye guhagarara bikagira uburyo binyuramo kigiye kubakwa kigiye kubaho hanyuma no mu nzego za leta abazikorera abazirimo abafite uko bemera ibyo bakurikiza babikurikize mu buryo bw'amategeko batandukanye ibintu batandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupastor at the same time aho ngaho turahitamo kimwe ntabwo ari icyaha ushobora kubiba byombi ushobora kuba ibintu byose ariko kugira ngo tutangize akazi dushinzwe gukorera abanyarwanda bigomba kugira uko bitandukana
reka batware ku kindi kintu kimwe musanzwe mwumva n'iki na ejo bundi.